Hari abayobozi natumiye ngo baze hano bari ni administrator w'akahe karere ni Kicukiro ni umudamu ngomba kuba ari hano ari he aha nahoraga nifuza kukubona ngo nkubaze nawe uribuka ubwo naje muri Kicukiro ndi kumwe n'aba prime minister ndi kumwe n'aba ministers n'abandi tukaza tukabona inzu ahantu ku muhanda yaraho imaze igihe bambitse ibintu bisa nk'iby'abantu b'abasazi bambara urayibuka twari kumwe twari kumwe nyakubahwa minisitiri waraduherekeje twari kumwe ndabyibuka yego ndabyibuka nyakubahwa perezida wa repubulika ibyo twasize tuvuze aho ngaho urabyibuka nabyo yego ndabyibuka hanyuma y'amezi nza kongera kuhanyura nsanga nta kintu na kimwe kigeze gikorwa nabyo urabizi ndabizi nyakuba his excellence aha ye rero ntabwo nigeze mbyumva ndongera mbwira prime minister mbwira n'abandi bashinzwe ngira ngo na minister of infrastructure nawe waruhari waruhari cyangwa warutaraza wowe icyo gihe uri mushya ariko nabyo ntacyo bivuze kuko uraza ugakomeza ibyo usanze bigakomeza uko bimeze ntihagire igihinduka abari bahari abo aribo bose najyanye meya w'umujyi wari uhari urabyibuka nawe hagashira amezi nkagaruka nkasanga ahubwo n'ibyo twumvikanye bigomba gukorwa byasubiye inyuma ndashaka ko mubinsobanurira icyabaye mpere kuri wowe uba wicaye ndaza kukubazanya mwira murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika icya mbere na mbere turasaba imbabazi kuko habayemo gutinda nta mbabazi nkeneye gusobanura wowe nsobanurira ibyo nakubajije mukimara kubitwereka twegereye nyir'uriya mutungo yitwa Yannick dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cyageze bite dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cye cyari cyararangiye duti ajya gusaba ikindi aha kiboneye uvuze ngo mwageze mute mwaramwegereye twaramuhamagaye yavuga ibyo wavuze mbere twaramuhamagaye baramwegereye bagiye barahendahenda bagiye bomboka baramwegera twaramuhamagaye nyakubahwa perezida wa repubulika dusanga yari icyangombwa cye cyo kubaka cyararangiye ariko wamuhamagaye hashize igihe kingana iki maze kubibabwira ntabwo byibuka ndabyibuka mwadusuye ari ku cyumweru tumuhamagara ari ku wa mbere ariko dusanga icyangombwa cye cyararangiye nyuma y'iminsi mikeya icyangombwa cyararangiye cyararengeje igihe ubwo ninjye wabafashije rero no kubimenya ko iyo ntaza ntabwo muba mwarabimenye nicyo twasabiye imbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika ariko imbabazi ni iziki njye nta by'imbabazi byihorere ndashaka kugera ku bikorwa mwaramuhamagaye musanga icyangombwa cyararangiye ubu icyo kibazo ni kimwe tumutegeka ko akivuguruza akora extension arabikora yahise akibona ntabwo byatinze nyuma rero ntabwo imirimo yahise isubukurwa nyakubahwa perezida wa repubulika
nacyo twasaba. Ubwe ubwe ikibazo cyawe niki niki wowe ufite nk'umuyobozi w'ikibazo cyawe niki? Ikibazo mfite nuko ntabikurikiranye hakiri kare. Uba uba nahari ariko ukorera urahaba kurikirana ibyaho. Nibyo umuntu yaje akagufasha akabikwereka nabyo ntubikurikirane. Ibyanzinduye bikanzana nkaza no kubikwereka turi kumwe n'abayobozi bandi bose navuze ugatinyuka ukagenda ukaryama ugasinzira gusa ukabyibagirwa. Ugataha ukabyibagirwa. Kugeza igihe nzongera nkabibaza abantu bakongera bagasubirayo koko ugatinyuka wowe ukaba ukiri hariya ukiri n'umuyobozi. Turabasaba imbabazi nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Imbabazi zirampikize. Imbabazi usaba ndazivanamo iki? Ndazikoresha iki? Urazinsabye ndaziguhaye havuyemo iki? Haravamo iki? Haravamo ko uhinduka ukaba umuntu muzima uzagira icyo ukora. Haravamo ko ndashaka ikivamo nakibuze. Ni iki? Imbabazi niko kazi twirirwamo, ni imbabazi gusa. Uba hariya cyangwa uba hanze? Nawe bambwiye kuriya nyir'inzu aba hanze cyangwa ntuyemo hariya nyakubahwa? Iki? Ntuye muri Kicukiro nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Wowe? Yego. Nyir'inzu we? Uriya mugabo. Urabizi niwe n'umugabo niwe n'umugore? Nyiri uriya mutungo nawe ntihaba, aba muri Kicukiro. So mukibanira muri Kicukiro gusa ntagire ikintu mukora? Niyo umuntu yaje akakibereka ntagire igikorwa? Icyo habereye ni iki se noneho nk'umuyobozi uhabereye? Icyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ntabwo biri mu byihuta nk'uko natwe tubishaka. Ibyo mushaka simbizi. Ibyo mukora cyangwa mudakora nibyo mbona, naho ibyo mushaka byo ntabwo nabimenya. Ibyo mushaka jye ubundi nkwiye kuba mbibwirwa n'ibikorwa mbona, naho ibindi se nabibwirwa n'iki? Ibyo ushaka mu mutima wawe nabibwirwa n'iki? Meya w'umujyi wari uhari nawe, so ninjye wagombye kugusubizayo ahantu twagiye mbere. Your Excellency, nk'uko mwabitwibukije tugezeyo twasanze. Oya, banza usubize ikibazo nkubajije. Yes sir. Nabanje kubibereka ngomba no kugaruka kubibibutsa. Niko byagenze Your Excellency. Niko bikwiriye kugenda? Ntabwo ariko bikwiriye kugenda. Kubera iki ariko byagenze rero? Twarakurikiranye ariko imbaraga twashyizemo twarakurikiranye. Aho wasubiyemo, aho narinze kubabwira mugasubirayo, mwari mwarakurikiranye? Twaramushatse. Mwari mwarakurikiranye nicyo mbaza. Mbere ntabwo twakurikiranye. Uravuga ibitari byo kubera iki? Ntabwo twakurikiranye ko munatubaza turashaka ibibazo. Nanjye hari aho byagera nkatera ibibazo bwa buriya. Ubona utera ibibazo abandi bantu, nanjye nshobora kubatera ibibazo. Navuga jya uvuga wabanje gutekereza. Narabyiye ndahabereka. Mumara igihe mudakurikirana, ndinda kongera kubisubiramo mbwira Prime Minister bwa kabiri nyuma y'amezi. Uratinyuka ukabisimbuka gusa ndakubaza? Uratinyuka kuvuga ngo niko byagenze? Niko byagenze gute kubera iki? Your Excellency, mwarabitweretse hashira amezi ageze kuri abiri koko? Nane. Hashize amezi ane. Sinzi ukuntu bara.
hashize amezane. Nibyo Your Excellency twararangaye, we are sorry for that. Kurangara birimo iki mu buyobozi harimo allowance yo kurangara. Ntaye tufite. Wowe buri munsi ku kintu cyose ugomba kubamo kurangara. Ntabwo ariko byakagenze Your Excellency. Twararangaye kuko. Bigendera iki gutyo rero nicyo kibazo. Kuki bigenda gutyo muba muri. Your Excellency abona n'igisobanuro twagira kuko habajemo kurangara muratwibutsa kuko abari bwo twongera gusubirayo kugira ibyo dukora. Akazi ibyo mushinzwe ni ibiki se mushinzwe iki mushinzwe kurangara kuko akazi ntabwo ari byo Your Excellency. So nicara ni munyumvire nk'ibi ibyo nababwiraga ni munyumvire nk'ibi ngiye mwebwe bayobozi bantu muri hano mbwira tubinyure hejuru tuze turirimbe muvuye mu mahugurwa dutahe ibingibi tubyihorere. Minister wa infrastructure bintu bamaze iminsi bambwira by'amazu inkuta zigwa ibintu byarabitebuka bishica abantu biterwa n'icyo bibura ko ari iki hari n'ibyavuba y'amazu mwubakiye abantu yarakwiye kuba yarwaho abantu bakagenda bakayamurika ngo twubatse amazu y'abantu bakwiriye kuba babamo arangiza akabago hejuru aba habaye iki murakoze kwa biriho cyangwa ntibiriho urabizi hari ibyuzi byavubaho ibintu cyangwa ntabyo hari biherutse kuba nyakwa perezida wa repubulika. Aha, mbwira muri make amateka yabyo impamvu biba nukubereye. Ni umudugudu wa Kinyinya bita umudugudu bakunda kwita umudugudu w'urukumbuzi abubatswe mu 2015 wubakwa n'umuntu bita Nsabimana Jean bakunda kwita Dubai. Umudugudu ngira ngo hashize mu cyumweru gishize ku wa kane cyangwa ku wa gatatu mu mvura yaguye hari imvura yaguye usenya annexes cyangwa amazu yarafatanye n'andi ariko investigation ziri gukorwa zagaragaje yuko amazu yubatswe yarakoreshejwe nta standard zari zubahirijwe cyangwa se building code enforcement. Ikindi cyari kimaze kugaragara cyo nuko bakoresheje poor materials. Rero reka twumvikane birabaye gutyo birinda kuba bigahera bigitangira bikarinda birangira n'abantu bakabijyamo gute hagati aho inzego ziba zirihe zose zari zo zose ubu ni ukuvuga ngo umuntu wese ushatse yikorera ibyo yishakiye ni bya bindi navugaga mu nyungu ze agapfunyikira abantu amazi nuko bakigendera ejo bikagera bityo bikagwa hejuru y'abantu biri hagati yacu y'abayobozi guhera hasi kugera hejuru kuki bibaho bishoboka bite. Your Excellency ni byo mwarimo mutwigisha ni ya mikoranire inzego zigeze zitandukanye ari urwego rushinzwe kurebera enforcement ya building code urwego rushinzwe inspection I say bivuye muri inspection bamaze kubona yuko habayemo poor cyangwa se batubahije ibyasabwe hakozwe ko kugira ngo uwo muntu ahagarikwe cyangwa se uwo muntu abiryozwe cyangwa se wamuhaye muri icyo gihe bimaze kugaraka muha occupation permit kugira ngo ayo mazu ajyemo aturwemo n'abantu rwego rwamuhaye occupation permit yo rwayimuhaye rukurikije iki kandi ibyo bintu byose byaragaragaraga. Ari bimaze imyaka nabyo myinshi nimwe akakubwira uyu muntu ubwo rega nabyo bigashaka
yubatse ahantu hatariho ubwo nurundi rugero ndetse akubaka inza kayirangiza ariko ubwo muba muri abantu bazima cyangwa bakoresha kuri koko umuntu yubatse inzu ahantu hatariho amaze imyaka ibiri yubaka arayirangiza nta urabona ngo uyu muntu aho yubaka nta uhakwiriye kuba hubakwa mumbwire ukuntu bishoboka mumbwire impamvu bitubamo Your Excellency ukurikije uko inzego zubatse ubundi ntabwo byakakwiye kugera kuri urwo rugero hari aho yubaka nk'uko mwabivugaga Your Excellency hari inzego zihari par inspection team ziri mu murenge hari ziri mu kagari hari ziri ku rwego rw'umujyi nibyo nshaka kumva rero ntabwo mbyumvaye mwe murabyumva ni munsobanurire abari hano mwese n'abari hejuru ufashaka kugira ngo ambwire ndashaka kubimenya nimwe bibamo nimumbwire mwe bishoboka bite nge simbyumva kuzaba ari wowe uvuga ute ibi bintu byabaye sibyo ntabwo byari bikwiye kuba byarabaye nibyo ko ubivuga ariko bimaze imyaka ibiri ibikorwa bimaze imyaka ibiri umuntu yaratangiye amara imyaka ibiri arangije ibyo yakoraga hanyuma uravuze uti iyi nzu aho yubatse ntabwo ikwiriye kubihari habaye iki mu myaka ibiri habaye iki ku buryo utayibonye ngo umuntu ahagarikwe habaye iki mwese muhari nyine inzego zose ziba zihari guhera hasi kugera hejuru nimumbwire ikiba cyabaye kugira ngo bigende gutyo tujye tumenya ikibazo kinaremereye kimaze imyaka ibiri tubwirwe nuko kisha abantu cyangwa havuyemo ikindi kibazo nacyo kiremereye nimumbwire ukuntu bitubamo tukabyemera akaba ariko tubaye gusa mwarangiza mukajya mu mahugurwa n'ejo mukaza yasubiramo ariko icyo kibazo mukabana nacyo musobanurire ndetse n'ibyabaye mbere byaguye byishe abantu ntibituviremo isomo ahubwo mu yindi myaka bikongera bikaba turaha Your Excellency biragaruka kuri cya kibazo cy'imikoranire na cya kibazo cyo guhishira no kudatanga amakuru ku gihe hanyuma tubaye ingwate z'ibyo ngibyo twibere dutyo rero twibereho dutyo tubyemere none se amaherezo azaba yahe Your Excellency no guhinduka no gufata responsibility ariko nanone gute se muzajya mu kiriziya musenge musa hari icyuma umuntu yabanyuzamo hari urukingo hari nimungira inama tujye dute hari umugezi twabajyanamo tukabajandikamo hari bamwe babatizwa babajandika mu mazi ni uwuhe mugezi twaba twaramo rwose niteguye kubaherekeza nkirwa mbajandika muri uwo mugezi nimumbwire ni uwuhe kuko tuve mu bintu bya siyori by'amagambo gusa tugomba kujya mu bikorwa kuko ntabwo twabana muremera ko tudakwiriye kuba na nabyo dutyo kandi nibyo ariko
tukananirwa gutera indi ntambwe ngo tuvuge ngo bizakemuka bitya ko bimaze imyaka bimaze igihe Your Excellency nda ngenda ibonamo ibintu bitatu ikintu cy'ambere nuko haraho tugera tukaba ntibindeba umuntu akavuga ati ndabiharira inspector kanaka ni ubishinzwe ubwo akabyihorera kandi wenda biri kubaka iruhande rw'akagari akabicaho ni umuyobozi wo karere ni umuyobozi wo muri ministeri runaka akabica kabireka birabazwa kanaka ikindi cya kabiri mbona your excellence ni guhishira kuko ibyo biba byavuye muri za inspection cyangwa biba byavuye muri zo raporo ziba zakozwe urebye nk'iyo case yo 2015 hari aho byagaragaye yuko hari inspection yari yakozwe yari yamubwiye yuko yakoresheje poor material especially steel bar yakoreshaga muri reinforcement muri concrete ibyo ngibyo bikagaragara ariko nyuma bigahishirwa abantu bagakomeza bakamureka bakubaka ari nabwo haza kuvaho cyakintu cyo kuvuga ati ibyo byagaragaye ariko wa muntu ibyo bimaze kugaragara wabibonye yabihishiriye cyane batabihishiriye hari urwego yabigejejeho urwo rwego ntirwafashe imyanzuro Your Excellency kugeza kuri cya rwa rwego ya mazu bageraho bakamuha occupancy permit ya gukorera muri ya mazu kandi cya kibazo cyagaragaye nibyo ariko rwose ibyo uvuga nibyo ariko hari cyo ngishaka kumva ntaramwumva ariko hari ikindi nkeka ntabwo nari nzi ko abanyarwanda ari uko duteye bundi nahinze ko abanyarwanda banga umugayo abanyarwanda ba ikintu mu rurimi rw'amahanga bita kuba spineless mu kinyarwanda umuntu yabigira ati n'abantu baraho bifi batagira innocence you know batagira n'umutima ushobora kwanga ikintu ngo uvuge ntabwo icyo gishoboka ndacyanze ibintu biraho bihora bimeze nk'iki mbese icyondo biraho before bagana bitanye tegeramo akantu gakomeye wumva wa muri aho icyo mbivugira hari ugutinya kubwira umuntu ko akora nabi kubera ko bifitemo inyungu ariko hari no gutinya kumubwira gusa kubera ko utinya ntiwabwira umuntu ntiwamureba mu maso ngo umubwire nicyo mvuga ni ikintu kiraho gifobagana kiraho kiki abanyarwanda muri aho ni ibintu kuba ndi umwe muri mwebwe birambabaza kuba utyo gusura kuri umuto nta muntu uhangara ikibi ngo cyangwa ukora ikibi ngo umubwire ati ntabwo ari byo koko ubu ni uko mumeze muri ibintu biraho bitagira icyo byanga bitagira icyo bikunze kizima bitabe bikaba ibintu bijyana amazi akaza akagutembana akagutwara ukagendera hejuru ukarinda aho kuroha ukaba wanapfa ubu ni uko mumeze mwebwe mwese muri hano abayobozi guhera ku muto kugeza ku mukuru n'igihugu cyanyu ubu ni uko kimeze muri abantu bakwicara mu cyondo ntumenye ko ari n'icyondo ukavuga ngo ntakivamo ntagihagurukamo kikababara kikagera agahinda ukibera mu cyondo
nuko mumeze ibyo uvuga nuko bimeze bintu umuntu akora ikibi mukireba mukagiherekeza muga eh ninde ninde yitwande kayihura ni kayihura bavuze ngo yitwande azwi ku izina cyane bya Dubai hari ku izina rye ni niba ntibeshya neza Your Excellency yitwa Semana Jean yitwande azwi ku izina rya Dubai ariko Dubai Dubai umuntu yitwa Dubai yitwa Sabimana Jean akaba akora nibyo mukajyaho muka hakaba urumubwira ati wewe ubu bintu bifobagana gutyo mwese society kamere cyo umuntu akaza akabakorana ibibica cyangwa ibyica banyuga kuko ibyo uvuga wenda hari ubwo wewe utabyitaho kubera ko byahitanye abandi ariko bikugezeho bigahitana abawe nabwo wakomeza kandi nabo bizabageraho iyo byabaye umuco ntawe bitageraho so ubwo bizagera kuri mwe namwe bibahitanira abantu kubera ko Dubai Dubai ntawamuvugaho ariko inshingano mufite mwafashe iziki wagiye Dubai akaguha akazi ugakorana nawe ukaba umukozi we muri abantu ubwo rega nubwo byarabaye muzi n'icyabiteye muzi n'uwabiteye ariko nta n'utinyuka kuba yamuvuga ngo mubwire ati wowe rega ufite icyaha hano ashwe ubwo na minisitiri ubwo urahuza ntabwo uzavuga kuri Dubai kandi ni wowe uyitubwiye ibyo ni wowe ubizi ni wowe ubitubwiye ariko nawe kugira ngo uzavuge uti umuntu witwa Dubai yakoze ngo anakurikiranwe babimubaze ashwi nawe ubwo uzicecekera muri abantu bada yicarire nta kindi nakora ariko ubwo murumva uko mumeze murumva uko muteye